Inosa, uri sérieux? Mu buriri bwanjye nawe ukazanamo undi mugore, mugakuramo ibintu nk'ibi ngibi koko? Uburiri bwande? Bwanjye nawe. Hari ndi kubwira se? Ariko abagabo mukiri isoni ye. Ntabwo bukiri ubwawe. Sure, ntaho bigeze. Nagusabye kumva neza ibyo nkubwira. Umbwira iki? Kandi still ntabwo ari ubwa mbere mbikubwiye. Kuba bivuze ko wabayeho umugore wanjye, ntabwo mbyanze. Uranyumva neza? Yego. Ubu nonaha tuvugana, umugore wanjye n'uyu turi kumwe, uramureba. Umugore wawe? Shaka uburyo Ku bwose buriri bwanjye nawe. Ah, please. Umugore wawe, ntabwo uburiri ku buriri bwanjye bukiri nawe. ubwawe. Ese aya mabi yawe kuki Still utagiye waje kuyakorera ahandi? Banza unyumve. Waje ugusanga hano ari ubwanjye, ni nanjye wagize uburenganzira bwo kubukuramo nkabushyira mu undi mugore. Jya muri salo cyangwa ujye mu cyumba cy'abashyitsi, ntiwongere kuntesha umutwe. Ariko se nk'ubwo ngubwo, reka nkubaze ikibazo kimwe. Nk'ubwo ngubwo iyo kumbwira ubwo bugoryi, uba wumva uri sérieux? Uba wumva utekereza ku buryo wifata ukazana ihabara, njyewe umugore wawe mwasezeranye, ukansuzugura bingana gutya? Umva chérie. Ariko narumva koko. Ibyo uyu nguyu avuga. Ngo chérie, ariko we. Sira ari kuratika isezerano. Isezerano ari kuvuga ni agasuzuguro ibiki? ko. Sibyo. Umva rero Inosa, nanjye kano gasuzuguro ndagahaza. Hitamo umugore umwe. Umva chérie, umva nkubwire, sibyo? Uremera kureka Tesi dukomezanye, cyangwa umbwire ko Tesi ariwe mukikomejanye. Basi birakara, sibyo? Wikwita ku by'uyu nguyu, ibyo arimo kuvuga. Ngiye icyo nakubwiye, ndambiwe agasuzuguro. Please, ibyo byararangiye pe, sibyo? Ntubyiteho cyane. Urabizi ko ari we nkunda, niwe mugore wanjye, sibyo? Niba ari njye ukunda nyine, hitamo umwe. Ubu se nzanirirwa ndara amajoro mpanganye n'umuntu uje kuduhagarara hejuru mu cyumba? Nta yandi mahitamo mfite, ni wowe. Ariko reka nkubaze, reka nkubaze, reba hano. Urambaza ikintu? Reka nkubaze ikibazo kimwe. Urabizi neza ko ndi umugore wawe, ku buryo uba ukora ibintu bimeze gutya? Wahashize. Ndagira kwikorera umutwaro ku muntu mfata nka murumuna wanjye bamajije kwica. Ninde wakuzanye hano? Wasutse ubona Ngira no ibya kwikora murumuna wawe, still ntabwo bindeba. Ngira no kwikorera umutwaro wawe wo kuzana ihabara mu maso yanjye. Njye ubwanjye nakubwiye ko ntakiri umugabo wawe, turumvikana neza? Uranyumva cyangwa ntabwo unyumva? Wiza kuntesha umutwe n'umugore wanjye. N'umugore wawe? Ndakwiyamye, ndakwiyamye. Ari njye na ninde mwasezeranye? Please, kuba twarasezeranye Ari njye ntabwo nawe bivuze ko ninde twatandukana. mwasezeranye? Njye nawe twaratandukanye, igisigaye ni ukujya amategeko tukabisinyira. Ndakwiyamye, ndakwiyamye madamu. Ariko urabizi neza ko iyo ari umutima wanjye ubigukinisha gutya? Umutima wawe, ibyo wankoreye ndabizi. Ibiki nagukoreye? Ndabizi, aho wangeje untesha umutwe ndahazi. Ariko se madamu, nta nubwo ubona ko uri kwihoma? Hano hari icyumba kimwe harimo umugore n'umugabo, nta nubwo byibuze ubona ko ubangamye? Wagiye aho uba ugomba kubarizwa. Urambangamira, uzambangamira tubana. Dore umbangamiye naranagusa narakwikuyeho, urimo uransanga no mu rugo rwanjye nimereye neza, naje kuruhura ubwonko. Uyu mwana w'umukobwa ureba aramfasha kuba basi nabaho nanjye meze neza nk'abandi bagabo. Wambabariye basi ukareka nkabona n'amahoro naburiye wawe. Ariko se reka nkubaze ikibazo kimwe: ikibazo ni njyewe cyangwa ikibazo ni wowe? Ikibazo ni Ariko wowe. Wabuze umwanda nijanditsemo kubera wowe. Wowe ubizi, simwahoraga munshinja ngo ni akazi ngira? Simwahoraga munshinja ngo nirirwa ahangaha, ngo nicaye ahangaha mu rugo? Ariko Mwemera akazi nkijandika n'amabi mu myanda. yawe ni akahe? Mwemera nkijandika mu myanda yose kubera wowe. Ariko ibyo byose nyine ubitesheje agaciro. Please, basi binsenyera. Uzanye ihabara, uza ari ihabara. Ndakwiyamye. Urishyize mu cyumba twararagamo. Ndakwiyamye, ntunyitire umugore habara. Umugore, jya kumusezeranya kujya tubyemeye ko ari umugore wawe. Ibyo nibyo turimo mu nzira, gatanya yawe finale and direct, zibura ibiri mpita njya gusezerana nawe. Ariko mbabarira, wituma umwana w'abana babara. Still umwana w'umukobwa ndamukunda n'umutima wanjye wose, amaze kunkorera ibirenze ibyo wankoreraga, abasha kwihangana. Abasha no kugerageza uburyo bwose yafocusinga ku rugo rwe. Wirirwaga wiruka, urishegira aho ngaho, urirwa unuka ngo hariya ngo ndi umurizo ugira. None ukurikiye iki? Simbizi, Sharine, ntubyiteho ibyo uyu nguyu. Humura. Umbabarire, ndakwinginze. Okay. Sibyo? Se baby, wambwiye ko ari kutubangamira, Yo. agasohoka akareka tukiruhukira. Sweetheart, urabizi neza yuko nkubaha nkanakubahiriza, nawe ubwo arimo arabyumva, kandi ubizi neza yuko ubusabe bwawe nk'itegeko kuri njye. Si no kuvuga ngo ni nk'itegeko, ni itegeko be. So rero ndaho ndi kumva yakabaye kuba yagiye. Basiyobora, wamfasha ukava hano, ukampa amahoro, utasenyera kubona n'urwawe byaranze, ugatuma n'urw'undi nabwo byanga. Ntabwo nkeneye kuzahora njarajara mu bagore. Ndakwinginze basi, please, mfasha nk'umuvandimwe. Uzi n'ikindi se? Si uriya agasuzuguro muri kunyereka? Ndashaka kuryama kandi ndaryama muri kino cyumba, apana ikindi cyumba. Ndaryama mu cyumba cyanjye, ari iki ngiki. Kandi ndashaka kuryama, ahubwo mwegereyo turyame. Ndabona. Urashaka? Cyangwa ugira ngo ndimo ndaburaga, ndimo ndakina nawe? Ko simpubaze wa mugore. Egeza izo ntoki zawe. Sigato. Ubundi wazinkoreshagaho wumva umeze ute? Uzi n'ikindi se? Ntabwo natuma umugabo wanjye arara hagati y'abagore babiri. Reka. Uraryama hano, ndyame hagati. Uryame hagati kuko waba yigeze, ariko noneho ndumiwe. Ese madamu, urimo uragenda? Ntabwo umugabo wanjye yarara hagati y'abagore babiri, nicyo mubwiye. Iki ni ikigeragezo, nta nkwiye kuri iki kigeragezo ko. Ariko si bo basi, ibintu murimo kunkora murumva ari byo? Sasa rero ntubone nkoze ibi kubera wowe ku bwawe nkushyigikiye, ngo ugire ngo nta kibazo mfitanye nawe. Mfite ibibazo byinshi nshaka kukubaza, tugomba kuganiraho, ukansobanurira, ukamusobanurira, usibye ko ubu nanze kubabaza imbere ya mukeba wawe. No, ibibazo byose ufite mu muriro turabiganira mu gitondo tubyutse. Ngenda naniwe. Urampa ubusobanuro bwabyo? Yeah. Aa, reba hano tureba. Turabiganira mu gitondo, ndananiwe. Ese ari ntabwo ubona ko uri kutubangamira? Mbabangamira gute? Ubwo se urabona utari kunywa itabi? Kuba ndi kurinywa bigutwaye iki? Ko ari ubuzima bwanjye, wowe birakureba iki? None si iyo myotsi, ntabwo uri kubona ko iri kwinjira muri salo? Hanyuma? Ari iyo umuntu akubwiye ko ari kubangamirwa, aba ari kubangamirwa. Urabizi, sinjya nywa itabi. Excuse me, wowe unyatse itabi ryanjye waringuriye amafaranga ndigura, hari ayo nakwatse? Nese iyi myotsi uri kunteramo, ngewe njya nsangira nawe? Ugatinyuka ukanyaka ibyanjye? Ndashaka kukwibutsa ko ahangaha ari iwacu, urumva? Kuba uhari ni impuhwe nakugiriye. Rwana no kumpa amafaranga yanjye, ibindi ntabwo bikureba. Mpereza hano. Ntaryo nkuhaye. Ndakubwiye ngo mpereza hano. Maya, rimwe, kabiri, gatatu, mpereza hano. Nintariguha se urakora iki? So, Maya, uratinyutse unkandagirira smoke? Ibyo nibyo nari nje kukubwira. Kundeba se n'undi munsi ujye ugira ikinyabupfura, umenye aho ugomba kunywera itabi n'aho utagomba kurinywera. Okay, nta kibazo. We, n'undi munsi wakigorewe, uri kunyumva neza? Jya ureba ibikureba, ibitakureba birebe hirya. Mabe undi munsi kwasi, nta soni. Akarizi kuri inyamaswa, uratinyuka ukaniga, noneho ukanigisha igitambaro. Ese ubwo unyishe wabigenza gute? Nkakwica, ibyo se bintwaye iki? Wowe urabona ari umuntu wo kubaho ubundi? Ukifata ukanyica hejuru y'itabi, itabi rigura igiceri cy'100. Igiceri ki? Excuse me, cy'100? Ariko uzi ko ubwenge nkagira ngo warabutaye. Ahubwo niwe udafite ubwenge. Ndagira ngo nkwibutse neza ko uzongera kungira mu nzira, njye nawe tuzaca ukubiri. Twumvihanganira mukamenyera. Jya wibuka yuko hano ari iwanjye. Ikindi, kuba uri hano niba nkugirira, wari ubizi cyangwa? Njye se urinda ungirira impuhwe? Bakubwiye ko nabuze awomba njya kuva mu rugo iwacu? Ntabwo ari wowe waminzeho ngo urashaka ko mbana na musaza wawe. Hanyuma ibyo nakuzaniye warabikoze? None utangiye kunyurira gusa nta n'isi. Nyine warabikoze ibyakuzanye hano? Subiza. Wowe se wamfashije kubikora, twageze ku twese? Jya ucisha make rero.